uganire n'abaturage batandukanye mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali cyangwa se mu nkengero zawo usanga bakubwira ko ingeso mbi y'ubusambanyi ikomeje kugenda ifata indi ntera nubwo arabandi muganire bakakubwira ko ari igitsina gore n'igitsina gabo bose ngo usanga bari ku kigeranyo kimwe nk'uko yabivuga bose baba bafite ubwo buryo barabikora ariko se navuga ngo kigeranyo kiri kuri iki ngiki Abenshi ariko nanone bagenda bashyira mu majwi abagore bakavuga ko igitsina gore ari cyo gisambana cyane ngo ku buryo usanga ari cyo kiri ku rwego rwo hejuru aba nibyo bagarutseho nkurikije ngiye ukuntu mbibona rero mbona ko muri rusange abagabo n'abagore bose ni bamwe ariko cyane cyane mbona ko byiganje cyane ku bagore abagore kwishyura uburyo ki umugore ni wewe impression umugabo kugira ngo amwatiye nago umugore agiye yumva yifuje umugabo cyane kurusha umugore niho hano mbona bituruka nabagore ku kijyanye n'ubusambanyi nubwo wenda batabyemera ngo berure ariko akenshi nabagore kubera ko babyita yandi mazina agenda avuga ati wenda ngiye wenda nkuguha supporting umuvandimwe cyangwa ngishuti burya abagore bagira impuhwe cyane hari igihe ugenda uvuga uti ngiye gusura inshuti ngiye gusura kanaka ukagerayo ukakuruga ubusambanyi wabigambiriye cyangwa utabugambiriye hari n'ababikora nk'umwuga ariko ntibabyemere ko bikora nk'umwuga bituma n'undi wa mubare uzamuka baratangaza ibimugera abandi baganiye na BTN TV bavuga ko abagabo aribo bari hejuru cyane kuko ngo kenshi nibo bakunda kugira irari bagashuka n'abagore mugabo ugera ku iterambere rihanitse rirenze ugasanga nyina amafaranga aramweheje aragiye afasha abandi badamu bo hanze nko muri hoteli bitewe n'iyo hoteli aba yagiyemo ugasanga nyina imyambarire iri hanze nayo mugabo yayibona ugasanga arayikurikiranye kandi yakanyuzwe n'urugo rwiwe uko cyaba yabuze umugore abahari abana baba bahari kiza nuko yajya yicarana n'umudamu we akamunyura nkuko aba yaramubonye nyine twara abagore se nabo bacinyuma bagabo cyangwa bakobwa nabo okay biba bitewe nabo bagabo nyine baba babashuka ariko usanga nyine hari abadamu batiyakira mu buzima baba babayemo ugasanga noneho bibaye ngombwa ko bagira amarari ibyo baba babona abagabo babo badafite ari hagataho ubwo ari abagore se n'abagabo ubwo igitsina gwo n'igitsina gabo twavuga abasambana cyane n'abantu okay urebye ni igitsina gabo kubera ko nibo bagenda bashuka abo ngabo baba bambaye ubusa yewe nkurikije experience mbona mu buzima bwanjye bwa buri munsi mbona ubusambanyi bweze mu bagabo kurusha mu bagore Impamvu nshobora gutanga kandi zumvikana nabwo najya mu bushakashatsi bwo hanze kuko sinigeze mbukora ariko mfata nko mu bantu nzi nsanga abagabo aribo bantu bahora bameze sinzi niba nabyita gushurashura ariko bahora bameze nk'abantu batabanyuzwe urumva arakubonye arakubwiye bite ni byiza arashatse kukuvugisha ibintu byinshi atita yuko afite n'umugore cyangwa atanita yuko afite umusheri ugasanga rero ni ibintu bigaragaza yuko abagabo aribo kuri njyewe bafite uruhare mu bintu nakwita uburaya cyangwa se byo gukunda abagore cyane kurusha uko abagore baba babikora nubwo aba bose batavuga rumwe kuri iki kibazo bitana ba mwana cyangwa se bamwe bavuga ko abagore aribo basambana cyane abandi bakavuga abagabo hari abagore muganira bakakubwira ko baba babuze imibereho hari n'abagabo ariko nanone baba bakubwira ko impamvu usanga bakunda kurarikira abagore bafite abagabo ngo abakobwa usanga bakugora nyuma bakagukurikirana bakubwira ko amavuta yo kwisiga kujya muri salon kuvuga ngo bakoresha imisatsi ikarita ya telefone n'ibindi usanga ibyo bakubaza cyane nyamara ngo iyo bagiye ku bagore bubatse cyangwa se bafite abagabo bangusanga nta kindi kinini yirirwa kugoraho ahubwo ngo niyo ngo umuteye inda ugasanga umwana uvukiye muri urwo rugo aba ari uw'urwo rugo mu mujyi wa Kigali nari Celestin Wirusha Maboko BTN TV